Niba telefone yawe iri mu Gishinwa bayisize cyangwa mu kindi kirimi udashaka, dore uburyo ushobora kubikuramo nyine. Uraza muri setting ya telefone, hariya kaba ari akantu nyine k'akaziga, hanyuma uzamuke uze hasi hasi ahahera ku kantu k'icyatsi kaba kari hasi, ni kuvuga ni muri izi phone z'amaspark, hanyuma uze ukore aho hantu hari akaziga gasa gaciyemo uturongo tw'umweru nyine kameze nk'umubumbe. Nukora urabona hariya hejuru iri mu Gishinwa, hari ahantu hari ngo language, ukoreho. Dore harimo Igishinwa nicyo, ukore kwako kamenyetso ko guteranya, hanyuma urabona haje indimi nyinshi, uhitamo urwo ushaka bitewe nyine n'urwo ukoresha. Ngewe kamitemo Icyongereza kuko ngiye gukuramo Igishinwa, hanyuma urabona ko gihise kiza hano. Ikintu ukora, uhita ukora hariya hejuru kuri turiya tudomo dutatu, hanyuma ugakora kuri icyo Gishinwa kiba kiriho, ugahita uza ugakora kuri rwa rurimi rw'Igishinwa, hanyuma ukongera ugakora hejuru kuri kariya gakubo k'ubururu. Wamara kugakoraho, urabona ukora aho hasi ubururu n'ubundi gihita kivamo. Urabona ko Icyongereza cyagiyemo, kisetinzemo neza, ubona ko aricyo kirimo, Igishinwa cyagiye. Murakoze, nagira ngo mbabwire ngo ukande subscribe, ukore share niba wabikunze, murakoze.